twaje hano twese twaje twisize ikeza mutima uhora werwa na gihanga babyeyi batubyaye babujije guturira no kutubona ubudukuze namwe bavandimwe bacu barimo ibisekera mwanzi byasekeraga imihoro nimuseke mugororoke mwakira amaturo y'amashami yanyu yashibutse nimwakira amatungo atungiwe i Rwanda nimwakira imbuto zisakambye mu Rwanda mudutsindira abanzi nk'uko twanabatsinze impundu duteye ntizibatesheje abiro ryanyu museke mugororoke iminsi ijana yari hafi kuzura ijuru ryataga amarira ubutaka butakamba ububabare 100 days of pain and sorrow 100 jours de pleurs et de noirceur nuko twiga kongera guhaguruka tugerageza gutera imbere no gufatanya n'abandi kongera kubaka no kurinda icyahuzaga imbaga rusange
Ntituzatatira igihango dufitanye kivijyanye tuzacyuza. We remember. Nous nous souvenons. Turibuka.